Yeah, twagarutse rero nyuma yuko twari tubabwiye yuko tugiye kuba twakira dufite abatumirwa kuri uyu munsi tuza kuba twakira dufite babiri rero ngira ngo uwa mbere we turamwakiriye muri studio Nepo ngira ngo yatangira twibwira uyu ni umuntu umugabo arivo nawe ntabwo ngo ni mama kareka nago yo cyane mushaka mwambuga ko ntarakura uracyari umwana uracyari muto ubu nta mwaka ubura bose ngo mbe na wakura nakura eh cyangwa rekane ivuga nta kibazo ubona kandi ndayemera ngo maho ngaho. Oke murakoze kunyakira. Amazina yanjye nitwa Nyasiro Jean Marie Vianney. Nkaba ndi umukinnyi w'imikino ngororamubiri cyangwa se atletisme. Bose sibyo. Cyane nibyo ngibyo Nyasiro yavukiye he Nyasiro yatangiye atletisme ryari kugira ngo tumenye ngo ninde turi kuganira. Oke Nyasiro yavukiye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyaruguru umurenge wa Busanze kagari ka Kirango mu mudugudu wa Gitwe umunsi wa none nkaba mama wanjye se umuryango wanjye utuye mu karere ka Nyanza nkabana natangiye gukina atletisme 2012 ubwo najye mu kipe ya Mountain Classic kugeza uyu munsi wa none nkaba nerekeje mu ikipe ya Nyirangarama cyangwa se ya Sena Gerard. Kandi mbere yuko tujyanye ikindi tuvuga ugarutse wenda tugitangira ati ntabwo ndi bwivuge wenda twatebyaga ariko abantu barashaka kumenya Nyasiro afite imyaka ingahe muri wowe uri umukinnyi w'iki ukina atletisme ariko ese wayitangiye ryari uratubwira ufite imyaka ingahe wayitangiye ku myaka ingahe kugira ngo abantu babisobanukirwe neza. Ndumva ibyo ngibyo ni ibintu byoroshye imibare ihita ibyivugira natangiye atletisme 2012 uyu munsi wa none navutse mu 1997 ubwo uri na muto pe aya cyari muto ya uri muto rwose kugeza igihe cyo gukina cyane ngira ngo noneho yatubwira watangiye kubigira umwuga ukavuga uti iri ni ryo rushanwa rya mbere riri ku rwego rw'igihugu cyangwa se ku rwego mpuzamahanga byari. Oke na vuga ko nari nibigize umwuga buri umukinnyi yagiye muri equipe nationale 2014 nibwo ni yabanje nasohokeye equipe yatanye imyaka 17 nagiye gukina imikino sorry yatanye imyaka 20 ubwo nagiye gukina imikino ya championnat d'Afrique yabereye i Kampala nari mu kwezi kwa gatatu bidatinze mu kwezi kwa kane urabona atletisme igira ibintu bihe bitandukanye urabona bita cross country mwe birukanka baca mu bishanga ahantu hagoye hariyo bita track and field mu nyine uyu mu kibuga mu kwezi kwa kane bidatinze neza njya gukina imikino ya All African Games yabereye mu Gaborone muri Botswana aho ni 2014 kwezi kwa munani naho nkina imikino olympique y'abana yabereye Nanjing mu Bushinwa ubwo nibwo navuga ko nabigize umwuga guhera ubwo kugeza iyo sanwa ntagenda nabura muri equipe nationale 2015 nakinnye championnat du monde yabereye muri Pologne benshi banzeho korode aho navuze icyongereza kigenda n'abatakurikiranaga siporo baje kumenya 2016 ubwo nakinnye nanone shampiyona y'isi ya cross country 2017 mbasha kugira gutya nerekeza nyina nanone irushanwa ryabereye mu Budage mu Majyepfo Budage bita Tria ambo 2018 ni ese 2017 ubwo munahise nerekeza mu Butaliyani 2018 2019 ngarukutse mu Rwanda yenda ku kibazo cya Covid nsubira muri ya ekipe ya Mountain n'ubundi yaneze ko niyo ekipe mu Rwanda nakiniye muri iyo sezo muri iyo gihe cy'imyaka yose mu gihe rero gitoya ngira gutya ekipe iranyegera cyangwa se ejo ndumva atari nta n'igihe kinini gikiri kandi ni nayo mpamvu rega twavuze tutereka tufatirana inkuru cyane rwose tube nkaho tukuganirije nawe ugishyuhanye n'iyo nkuru kuko twabonye usinye turavuga tutise umutara amasinyati ko tumuza handi hirya no hino hari ndiye n'abantu baba bazi kuri umukinnyi ukina atletisme ariko batazi ikipe wabarizwagamo nk'ubu dusobanure biba byiza cyane ariko mbere yuko tujya aho wasinye umuntu ahita yibaza utubwira urugendo jire wumvishe kuva ku myaka 18 20 arimo akora izo ngendo zose agiye gusohokera u Rwanda ukumva aho yitabiriye imikino olympique y'abato muri championnat z'isi imikino nyafurika uhita wibaza ngo ese ni iki cyagukuruye kujya muri atletisme kuko football ibaho
Football ubundi akenshi akenshi usanga yabuke mu ijambo usanga ubundi umuntu akora ibintu wenda araho yabivanye cyangwa cyo ariko kagira ikintu gituma kimotiva n'iki cyakujyanye muri athletics muri athletics ikintu cyamotivye kujyanye n'iki muri athletics ni none akina football ni nawe mu kintu n'umuntu ndayikundije nakwije na ni shooting yari abakinnyi benshi n'aba football ni wo shooting zanje cyane ariko buryo hari umukino wari buho wavukiye akwefe gitanyaro ruri mu misozi nkareba noneho none mfite mushiki wanje nkurikira nawe akina ga athletics n'ubwo urwego renda ruhejuru kuko yanyije sigondere akomereza University Burundi noneho n'abatoza baranganirije barambira ati wowe ko nkinakinaga football nkakina kuri karindwi nkagira mu myanya yose mu gihe cyanjye nkikina dukikina muri za junior kera banyitaga ntagandere yasi kune n'eso kinye muri junior ari yanyanza ni yanyanza n'uko mu magaju nagiye ariko birapfa nyine ndagira taramu rero kongo yari umu footballer ariko rero burya oya bune football afite aho bahuye n'abatete kuko ndabyibuka ari umugabo ari umu basigara umugabo izina ndaryibagiwe yize za Saint Joseph yari umu footballer ariko banagera mu mikino atletisme akanyanyagira urabona Dani wo muri Musanze Dani wo muri Musanze buriya muri 100 metres cyangwa 200 metres yari mu bicyane arabakinyi n'umuntu muri axe cyangwa se muri mediana ari mu bicyane usanga biruka ebana bagoroka cyane football n'ubundi fitaho bihuriye ko kenshi n'abakinyi benshi nkaba Ange Mutsinzi bano ba Sugira Ernest ba Muvani Mwe Jean Marie Vianney dukora n'imyitozo cyane dukora n'imyitozo kuko birafashanye cyane birafashanye urumva ya physique cyangwa se kwa kwihuta k'umukinyi biraza kugeraho bihuriye no mwatrete hari benshi ndugura na Usain Bolt tuzi arabakinyi ajya afasha ba Cristiano ariko sawe ntuzi ko nyuma yo kuva ntuzi ko nyuma yo kuva mu kwirukanka yagiye gukina muri Australia umupira w'amaguru rero nagerageje ngo sinyere Dortmund amasezerano ari pro ariko biranga wenda myasiro tugiye kubigenanye n'imidari kuko wasiganwe cyangwa siri hehe tandukanye ibihembo wibuka wabarazanye nibihe nge ibihembo nibyishye kuko ararushanwa rya amarushanwa iyo amarushanwa yose nagiye mbasha kubabwira ntago ari amarushanwa nagiye mu ndi qualifier natsinze watsindiye kugira atari ntago ari katu atari wiri ntago ari imana ntago ari mwene yeze nina kuri invitation nagiye urabona atletisme ishyira bibi standard kugira ngo isiri bishyiraho noneho twibaka ibihugu byose bikabishaka ibyo aho ntanu nagendaga nakoreye ibihe nko mu Rwanda by'ibihembo n'ibyishi kuko niyo wagira iwanjye manitse imidari myinshi n'ibikombe byishi noneho amwe mu marushanwa yo hanze nagiye ntwara n'ibyo mu Budage narikuyemo umudari ambo hari rushanwa rya Venezia ryo mu Butaliyani ndahabona hari rushanwa rya navanye ahantu bita Imola Imola naho ni mu Butaliyani Imola naho ni mu hari ndi rushanwa navanye Valencia muri Espagne ubwo yenda kugira ngo babyumve neza muri Espagne natsinze yo ibirometero 10 urumva ntwara nafite umudari mu birometero 10 ambo reka mpere yenda imyaka nsunika ko ni myinshi cyane ni nabyishye cyane ubwo ndiye ndahita mpera nko muri 2014 hafi hano sorry 2013 niho ndi buhere 2013 natwaye umudari muri Tanzania ambo ndakomeza 2014 nagenda navuga ikomeye yo ku rwego mpuzamahanga yo mu Rwanda ntabwo nirwa nyivuga kuko bari myishyiye bitandukanye turusha mu muntu agenda atsinda aho yagiye akina hatandukanye ubwo 2014 natwaye n'umwe 2014 mu kwa gatatu harimo umudari ari kura wibuka yenda wibuka ngiye kumenya nambara bitewe nuko naho nagiye nyina uravuga ati hanaha nakinnya aha twagiye gukina bani na myishora kutayibuka yose ari kwenda nk'iyo wibuka yenda mbihuza kuko buriya harimo nkubwo nakinnye mu kwa 8 nakinnye mu Bushinwa mu kwa 2014 ngo tutakina muri Botswana mu kwa 5 ajana nakinnye mu kwa muri Botswana nawe bakarindwe nabwo bampaye umudari kuko yari 10 bitewe n'uko abakinnyi 10 bo muri Afurika bagomba kujya kugira ariko nagiye nshaka hamwe hari 3 ya mbere mfite umudari navanye muri Eritrea mu kwa 5 me ariko ubwo yari nk'acyo bita zone cyangwa se meeting imbere bita nka meeting y'abakinnyi batumiramo abakinnyi bino bihugu byegeranye ya ni nka zone mu karere ka 5 noneho 2015 natwaye irushanwa rya half marathon ryabereye mu ntozi yabereye mu majyaruguru ya mu majyaruguru ya mu Barabu aya mpana mu Barabu mu majyaruguru ya igihugu cyo muri Afrika oya Iburayi ni Iburayi mu ntoza mu igihugu wenda ukibuka ni poro nyese oya
Bosnia mu kini ikigwa ni mu majyaruguru n'uko bayita n'uno bibagiwe ariko waragenze kwese ambo noneho 2014 ubwo twageze 2017 2018 ntabwo nyivuga mu kufita ibikombe byinshi cyane aho nakini imbere mu Butaliyani ndi muri championat muri rusange wenda tutagenda tugaruka kuri kimwe kimwe nk'umudari rende reka tumwerere kavuga ati umudari uzi ko atwaye kavuga ati uyu nguyu ni ikintu nashakaga kuko buri gihembo byose ni byiza ariko hari igihembo twara bitewe n'uburyo wagikinnye nabitabiriye ukavuga tanga kabisa nanjye ndakonfirmiye ku rwego nifuza ni tiri ya majefu y'Ubudage irimo abakinnyi bakomeye bari champion kuko ndabyibuka nkimara kuva kuri 2012 ni kwa gatatu twahuye n'umukinnyi yaritwaye yabaye uwambere w'umunyakenya nawe gapitene w'ikipe y'igihugu ya Kenya kanuje mu ryisi ariko kandi Kenya murayizi muragize murabibaho nibyo rushanwa nakinnye riramvu nandiruka nkankora ushoboka byose kuburyo cyane navuga ati nange niho hantu nahanganye n'amahanga kantinya n'abari bose kuko nabyuka tujya gukina championnat du monde nabwira abagenzi banjye tuduraga gapitene w'ikipe y'igihugu ya Kenya mu mwitondere nabo kaza abwira abagenzi babaturiya gutya na gutya mu mwitondere twese twaratinyana gapitene n'uburyo twahanganye ariko nanone buri ya kintu gikomeye buri nange ngira agahigo cyangwa se record 10 mu batari imyaka 20 ari naho hariya muri Polonye nakoreye kare agahigo rero nabyo byaramvunye mu buryo cyo Polonye ni Ha ariko twari twarategereje tuti se biranze agiye gufatwa n'indi kipe uragenda utubwira ese kujyayo nibo baguhamagaye igitekerezo bakikugezaho se wahise ubyakira ute uradusobanurira okay ngiye narindi nini vire mu myitozo nabana atano dukorana aryo nimo nkora mu majyefu ndi mu majyefu nabo ndi mu mujyi wa Kigali usanga telefone yampamagaye ndayireba buryo ariko umunaza nani we yavuye kuyogera sinari nyizi ngo nabitekerezaga ndangije ndangije ku nyuma so kuna bonye telefone ngira mpamagara ariko mpamagara niba mu dushindi kwihanagura ndamwitaba nkuko umuntu wese yaguhamagara ndamubwira ngiyewe nari mbona sinageze nanatekereza ko ariwe numvaga sinibumvaga ko bitabaho ndamubwira ndibese gato yandi bizi cyane cyane ko ikipe ya atletisme yiwe cyangwa se ibyo yambwiraga nta mbona bitekerezaga wese ambwira ngo ngiye mu nama n'abasenateri ndagushaka ngerageza tuvugane nategezwa n'umuntu ari no kubaha abahatinga cyangwa abantu barunaka kuko niwe yanyihamagariye ntiyaciye kuri sport ntiyaciye ku kundi muntu yenda umwandi bantu batandukanye ikintu we yakoze yarampamagaye arayo niwe yanyihamagariye live ko ngubwo yahise ama message ubutumwa bugufi kuri WhatsApp barambira ati kugerageza uko bishoboka byose tubonane kwa kuri Nyirangarama tamaze se mu buhe buryo tukeneye imodoka tubikoherereze se cyangwa ukeneye nigiki kiniye cyabanje kumbaza nimba ni mu Rwanda nimba nta gabone afite kugihanze byihuta nawe nanye namugende kanze nta tike namwatse nta niki gerayo ngeze yo ara mu appointment ya sayine sanje kugira inama n'abasenateri babasuye kenda mwitaba turaganira buri kimwe cyose yambira ko yifuza ko namukinira hajya namamaza n'ibikorwa byiwe yenda kubakinga kora pebusi turabizi mu bimwe mu bikorwa byose afite azacuzinga bitewe n'icyo abona ashaka kwamamaza cyangwa se abona gishaka kumuha inyungu arangije nibwo yahise ambwira nanjye ndamubwira ati okay nimuri kuri Toma urampangahe kirafite amafaranga uramike ku meza ndabyemera tugera ku cy'umushahara ndacyemera ariko muri kontra haza kubamo akabazo niyo mpamvu yanatinzeho gato yenda n'abantu bakavuga twumvaga bimeze bite ko bitarangira kontra yarimo akantu gakoroze umushahara n'abandi yabanje kunyemerera na recruitment yo is okay nta kibazo twe twabyemeranijwe ko nabona kamera recruitment nziza ni umugabo ugingira mu bintu ari seriye umubwiye gushaka yumbwiye hirambika amafaranga ku meza arayarambika mu gakorano arangije ambonamo akantu k'agakroze ko kuri konti ko kuvuga ngo nzamamariza twasinye amasezerano y'umwaka umwe kugira twasinye n'ibiri ndareba imyaka mfite ngeze mu myaka yo kwirukanka nshobora kwibonera ekipe yenda impi birengeje ibi cyane cyane ko n'umundi yarimo negosiya mu ikipe yo muri Amerika ariko uriya aramubwiye ibyo ikipe iri kumata nanjye ndabiterwa ku meza mbiguhereza
ariko mbona harimo akantu ka close kuko ni ishuri yambaga ati ishuri Amerika bakwishyurira bazakwishyurira nanyi ndari kwishyurira mu Rwanda n'urikenera habamo akantu katendeje kontra ko kwamamaza kumbwira ngo nzagushyira ku cyapa cyanjye nzayenda ku muhanda ari umwe kandi nzagukora publicity cyo kuri televiziyo gutya na gutya ariko ndamubwira ati niyo mbukora ibyo ngibyo wamushahara nimba yenda wari wampaye emilio bura ntagari bampaye sinja gutangaza umusara kuri televiziyo ntaze kugira bishimwe dabamo baguhaye imuza gihembwa emilio ibyo twavuganye muri make ndabihindura mbonye ko kontra yubakize kuko yenda ni nkubu murabona na baganye na mountain nkambye ku cyapa cya MTN murabizi Kigali PC marathon mujye mubona ndiko yamamaza ubwo rero mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyo na ese mubwira ngo ibi ntago biba kwagumburutse burundu kuko yarambwiye ngo habi burayi nta yindi kampanye uzamamariza haba ku isi mbese ku isi uyu mwanya nige nkufite uzamamaza ibikorwa byanjye uzamara ibyanjye nta kindi birangiye ikintu cyakurikiyeho njyewe nahise ngira gute nahise turanegosiye yageze harambwira ati nditahira umushahara mwatsi arambwira ntushoboka nyuma arampamagara ati umushahara nguyu no nkuguhe twumvikane nako usinye amasezerano vuba kandi katindije kontragite arago urumva hari harimo ibintu byinshi muri kontra bakuyemo ibintu byinshi cyane hakubiyemo uko nzajya nimba ngiye ni burayi ngomba kwamariza ngomba kwamara niyo mpamvu urabona umwenda we natangiye kuwambara muri make ninjiye muri ekipe na byose byarangiye icyo cyatinje kwanza wenda tugenda tugana ku musozo tukwitegeho iki kintu munyitegaho munyitegaho byinshi bikomeje ngira ngo hari abantu nagiye nca benshi bambwira ati fresheri ubu nabona wazi yahise zatangiye kuza ariko amagenda abona zaje nta kubeshere ntabwo twari oya buriya abacumaga ni mu kinyarwanda ngo hifaranga ari kubise ntabwo ntawe hayo mu karoro oya oya yire ni oya bini byo muri kubona ni imisi biri yonyine nyuma murabona nibindi byishye bangiye cyo nkwizeye yo ndabizera umukozi komeza ukore n'imyitozo niba namuka basubu ku ikipe ariko ifite gahunda ikipe ifite gahunda uyu mugabo tumushimire nyuma yo kumenyekana mu bikorwa bitandukanye ubutayari twatangiye no kumubona mu bigendanye na siporo amashuri ara ifite ubona ko ni umugabo iterambere ry'igihugu agendana naryo kandi nibaje nkuko abivuze nanjye icyo muziho ntabwo azajenjeka niba atakuzanye utsinda ntacyo mwavugana niyo mpamvu aguhamagara kubwira ati ibyo abandi baguha ndabiguha ngo twitege competition rero ngo apere na yisanzwe ikomeye urabizi wenda polisi sinzi n'izi za seke zisa nkaho zagenje make ariko uzahangana n'abasore bari muri apere batoroshye icyo ni ikintu cyo niziteguye kandi nabo bagomba kwitegura competition itoroshye igiye kuba kuko buriya nimba umuntu yemeye kunsinyisha akamera ku mahoteli yo kuba uyu munsi wa none nimeye ko nzajya mba muri hoteli mpabwa buri kimwe cyose ji murabizi agashya buri kimwe yari ufatwa neza ariya byose yabiri igisigaye ni akazi kanjye no gukora umuganga ndamufite buri kimwe cyose yaramwe ngo iki ku meza wowe nkorera utsinde ibikorwa byanjye byamumare mugaragare ku isi Rwanda mpuzamahanga igihe hasigaye rero nkuko bivuze ni kompetisiyo ya perezida bakinnyi bakomeye ifite ba magare ya magare bamukorera kurito manava ni mugenzi wanjye twakinanye twabanye ni n'umujyanama wanjye ni umuntu tubana mu buzima bwa buri munsi yagiye muri aperi harimo n'abitwa ba John none uyu munsi wa none nyine icyo giye kubaho nanjye bwo bagiye kumbona muri kondisiyo muri kompetisiyo zo mu Rwanda kigiye kubaho bwo no Rwanda kugitegereza reka tugushimire rero twari twamubazaniye nkuko mwari mwabonye inkuru zicaracara tuzanamuhamagara dufate nk'isaha ari kwa gatandatu tugira ikiganiro saa 3 saa 5 dufate isaha twe nawe tuganire atuviri muzini muzinga tubwire se abana bashaka gukina atletisme bahera he nizeye nama genda na dubumenyi mu bikorwa muri atletisme tugushimire tugiye kwakira umugabo umugabo w'intarumikwa ahangaha azwi mu mupira w'amagurano mu Rwanda ikipe yazamutse ese niki kiyizanye aya naje kabisa tumwakire